Mwiriwe neza mwagize neza gukurikira gahunda za televiziyo y'u Rwanda iyo twinjiyemo n'amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda mugiye kugezwaho nanjye witonde Providence Shadia. Aya makuru turayahera mu karere ka Rusizi aho imvura ivanze n'umuyaga yaguye ku munsi w'ejo mu murenge wa Bugarama i Rusizi yasenye igice kinini cy'akakiriro kari gaherutse kuzura muri uyu murenge ndetse isenye n'ibisenge by'inzu z'abaturage. Mugenzi wacu Uwiringiyimana Clementine niho aherereye muri aka kanya. Turi mu murenge wa Bugarama mu karere ka Rusizi aharaye mu by'ukuri habaye ibiza byaturutse ku mvura ivanze n'umuyaga yaraye iguye. Hari ibyangiritse by'umwihariko turi ku gakiriro ka Bugarama aho hari igice kimwe cy'igisenge cyangiritse, ariko turi kumwe na bamwe mu bagakoreramo reka mu by'ukuri bo bari bahari batugire neza uko byagenze n'ingaruka biri kugira ku mikorere yabo. Muzetangira utwibwira. Je ni kose kamonyo amina dafa. Yego byagenze bite kuri aka gakiriro? Agakiriro nyine umuyaga aje umuyaga mwinshi turi igisenge none kikubita hasi noneho hangirika ibintu byinshi byacu n'amakabati n'amamashini yose yabashije kwangirika. Koko hari ibyangiritse ubu tukaba twabonye hari abakomeje gukora nta mpungenge mufite ku buzima bwanyu? Bon, impungenge turayifite kandi dufite n'ubwoba kuko hari n'igice cyasigaye turi gukoreramo. Turi gutegereza ko imvura niyongera kugwa n'ikiyaga gice kisigaye kizima nacyo cyagenda. Ni ibiki byangiritse mu bijyanye n'imikorere abatari gukora no kubera iki? Ngo abatari gukora ubu ngubu nta muriro wabuze. Murasaba iki, murifuza iki kugira ngo imikorere yanyu ikomeze igende neza? Ngo icyo dusaba ni uko bakongera nyine kutwubakira bakatubakira inzu ikomeye guhagarara n'inzima. Mu gihe ahangaha atarubakwa numva badushakira ahandi hantu twaba turi gukorera. Studio ntabwo ari aka gakiriro gusa kangiritse kuko hari n'inzu z'abaturage zagiye zisakambuka, hari izo twagiye dusura mu by'ukuri ubona ko hari abagiye bahura n'ibihombo bikomeye, hari n'abagiye bangirikirwamo za resitora zabo bari kuvuga bati twanakoreshaga amafaranga twakuraga mu nguzanyo. Mu by'ukuri nibura hamaze kubarurwa inzu zigera kuri 7 zangiritse. Ni imvura iri kugwa itanahamije ariko ikaba ifite umuyaga mwinshi, ibisaba ko hanozwa ingamba cyane cyane zijyanye no kuzirika ibisenge ku bijyanye n'imyubakire yo muri Nakoze cyane Clementine. Naho umuryango Unity Club Intwararumuri wasabye abagize ihuriro ry'ubumwe n'ubudaheranwa mu karere ka Gicumbi kwirinda kubika ibanga iryo ari ryo ryose ryaba rihishe icyahembera amacakubiri no gusenya ubumwe n'ubudaheranwa bw'Abanyarwanda. Nubwo ngo igipimo cy'ubumwe n'ubwiyunge mu Banyarwanda gikomeza kuzamuka, gusa ngo haracyari imbogamizi. Theogene twibanire. Guhuza umuco n'imyemerere byinshi byarakozwe mu kunga Abanyarwanda ndetse birakomeje. Igicumbi umva uko bari mu ngamba. Ikindi kinini kijyanye no kwigisha ibijyanye na gahunda n'umunyarwanda, ni n'umuhigo dufite ko gahunda n'umunyarwanda ikwiye kubikora ku rwego rw'umudugudu, ikaganirwa mu bigo, mu mashuri ndetse n'ahandi hose ni mu nzego z'ubuyobozi, aho nibura twese tugaruka ku mateka yaranze iki gihugu cyacu, tukajya mbere y'ubukoloni, tukaza mu gihe cy'abakoloni, n'inyigisho zatambutse zisenya ubunyarwanda nazo zatugeje kuri Jenoside yakorewe Abatutsi. Gusa nanone nta kwirara. Ubushakashatsi bunyuranye bugaragaza ko bakiri bake mu Banyarwanda bakibona mu ndorerwamo y'amoko. Hari abagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi bakinangiye gusaba imbabazi abo bahemukiye, kimwe n'abataragaragaza aho bajugunye imibiri yabo bishe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ibi byose ni ibikibangamiye ubumwe bw'Abanyarwanda. Mu biganiro byahuje abagize Unity Club Intwararumuri n'abagize ihuriro ry'ubumwe n'ubudaheranwa mu karere ka Gicumbi, habayeho gusa sinzobe barebera hamwe icyakorwa ngo intambwe yatewe idasubira inyuma. Jenoside itegurwa ica kumwanda, ariko hari n'itwa classification, symbolization, discrimination, demoralization. Abantu bakora buri munsi iyo batanga serivisi nabi mu mikorere yacu, iyo dukora akazi kacu tugakora nabi, reka bavuge wowe umuturage usanze mu bintu waje kwaka kuwaka serivisi ukabona ngo ni kisongere mu muriro dore uko gisa ukoze bivuma neza. Dr. Hutuma Twishima Jean Paul Abudara, umunyamuryango wa Unity Club Intwararumuri akaba n'imboni y'akarere ka Gicumbi, yasabye abagize iri huriro kwirinda kuryama ku ibanga ku kintu icyo ari cyo cyose cyabyara amacakubiri. Rimwe mu makosa ashobora kubaho umuntu wese yaba wari uri muri iri huriro cyangwa n'undi wese undi munyarwanda muri rusange, ni bibi cyane kumenya amakuru y'ibyaba bikorwa bishobora kuba bifite aho bijyanisha n'amacakubiri ukabihisha.
ni ngombwa kubitangira amakuru bigasuzumwa twasanga atari byo ari ibitekerezo biraho bikabikwa bigasanga nta kibazo ariko buri amacakubiri iyo ari gatoya cyane kaba kabitse ikintu kinini tutagomba kwihanganira nta banga mu macakubiri nta banga mu bintu bihungabanya ubumwe n'ubudaheranwa bw'abanyarwanda. Imibare irerekana ko igipimo cy'ubumwe n'ubwiyunge mu Banyarwanda gikomeza kuzamuka uko imyaka isimburana. Muri 2010 cyari kuri 82 n'ibice 3%, muri 2015 kigera kuri 92 n'ibice 5%, naho muri 2020 kigera kuri 94 n'ibice 7%. Ejo bundi muri 2023 Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu MINUBUMWE yakoze ubushakashatsi isanga ubudaheranwa ku muntu ku giti cye bugeze kuri 75%, mu gihe ku rwego rw'inzego buri ku kigero cya 92%. Theogene Twibanire, Gicumbi. Mu rwego rwo kurengera ibidukikije no guha amashanyarazi abaturage amashanyarazi aturuka ku mirasire y'izuba, Polisi y'u Rwanda ifatanyije na Minisiteri y'Ibidukikije bari mu Ntara y'Amajyepfo mu Karere ka Gisagara, aho bari gutanga imirasire y'izuba ku baturage bagize ingo zirimo 300. Abaturage barimo guhabwa imirasire y'izuba ku buntu, bakaba bavuga ko igiye kubafasha kuva mu bwigunge ndetse bakaba n'ahantu hasa neza. Robert Byiringiro ari kumwe n'aba baturage. Murakoze cyane. Ubu muri aya masaha duherereye mu murenge wa Mukindo, ni mu karere ka Gisagara, hari kubera igikorwa cya Polisi y'Igihugu y'u Rwanda ndetse na Minisiteri y'Ibidukikije n'abandi bafatanyabikorwa bari mu gutanga imirasire y'izuba ku ngo 300. Hano hari hamwe mu hagijwe umuriro w'amashanyarazi, ariko hari aho hasigaye abaturage batarabona umuriro w'amashanyarazi. Niyo mpamvu rero uyu munsi bari guhabwa imirasire y'izuba igomba kugenda ibafasha mu gihe batarabona umuriro w'amashanyarazi. Turi kumwe na Aloys rero ni umwe mu baturage umaze guhabwa imirasire y'izuba. Muraho? Muraho neza. Mwihakire gute kuba mwahawe imirasire y'izuba igihe wafashe kimwe yo mubaye mutse? Turishimye cyane, ni igikorwa cyiza nyakubahwa Perezida nyakubahwa Kagame Paul, wari wemeye kutubwira ko imvugo ari yo ngiro kandi ko kabikize mu ngiro. Turashimwa na Polisi y'u Rwanda kuba iduhaye uyu murasire. Ubu rero tugiye kumererwa neza, abana bacu bige ku murasire w'izuba, tuboneshe, tuyishime, tunezerwe. Murakoze. Murakoze cyane. Arabizi, arakoze. Ariko abaturage hangaha bakomeje ibyishimo nyuma y'uko bahawe iyi mirasire y'izuba, baravuga ko bizakomeza kugenda bibafasha. Turi kumwe na Clementine. Clementine, muraho neza? Muraho. Uyu munsi bigiye kubafasha iki? Mwabonaga gute umuriro yari bimeze bite? Uyu munsi turishimye cyane kubera iki gikorwa cyo gutanga umurasire cyabaye hano mu murenge wacu. Twajyaga guteka tukazunguza ibiti, abana bacu bakabura uko biga, ariko uyu munsi dushimye Polisi y'u Rwanda na nyakubahwa Paul Kagame, iyo yadutekerejeho ikaduha uno murasire. Niyo mpamvu namushimira mvuze impundu. Ahi! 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 Nka Polisi rero y'u Rwanda, mumudushimirire, mumubwire muti n'ubundi umudugudu wa Bukama na Kigoyi n'ubutaha tukuri inyuma. Murakoze. Arakoze cyane uyu mubyeyi. Ni ukuvuga ngo iyi mirasire y'izuba iri gutangwa hano mu karere ka Gisagara igiye kunganira cyane cyane abo baturage batari bafite umuriro w'amashanyarazi. Rero ni igikorwa cyo gutanga imirasire y'izuba cyatangiriye mu Ntara y'Uburasirazuba mu Karere ka Gatsibo, gikomereza mu Majyaruguru no mu Burengerazuba. Intara y'Amajyepfo niyo yari itahiwe kugira ngo Polisi y'u Rwanda ndetse n'abafatanyabikorwa harimo Minisiteri y'Ibidukikije bakomeze batange imirasire y'izuba yunganire abaturage. Arakoze cyane Robert Byiringiro. Naho abaturage bo mu karere ka Burera basabwe kwirinda gukomeza kwiyumva udutsiko dushingiye kuho abantu bavuka cyangwa bakomoka. Ni imwe mu myanzuro 8 yafashwe n'abitabiriye inama y'ihuriro ry'ubumwe n'ubudaheranwa bw'abatuye aka karere, yari igamije gusesengura inzitizi zikibangamiye iyo gahunda. Mugenzi wacu w'Imana Emmanuel adufitiye ibindi kuri iyi nkuru. Muri ibyo biganiro hagaragajwe ko higeze kumvikana imvugo zishobora gutanya abatuye akarere ka Burera, aho bamwe bakomeza kwibona mu ndorerwamo zishingiye ku duce bakomokamo cyangwa bavukamo. Aha ngo bamwe bibona nk'abanyabukamba, abanyabyumba n'abanyakirambo. Hagaragajwe ko iyi myumvire ngo igenda icika nyuma y'imbaraga zashyizwemo abayobozi bakegera abaturage binyuze muri gahunda ya Duhari ku Bwanyu.
Hagaragajwe kandi ko hakiri ibisigisigi by'amacakubiri y'abakiri mu mashyamba ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo basize bakoze jenoside yakorewe Abatutsi, ibikomere n'ihungabana byasizwe na jenoside, urubanza rumwe rw'agacaca rutararangizwa n'ibindi. Ni ibibazo byaganiriweho n'abitabiriye iri huriro mu buryo bwo gusasa inzobe, maze bataha bafashe ingamba zigamije guhangana nabyo. Ni uko inama nyishimo yashima cyane kubera ko irahuza abantu bakaganira ku buzima bw'igihugu bashingiye ku bw'abaturage ba Burera. Ku bijyanye rero n'abantu bakibonamo aho bakomoka cyangwa se bagashaka guheza abandi, abo icyo dukora ni ukumenya abo ari bo, tukabahindura, tukabigisha, tukaganira nabo, aribyo twakunze kuvuga ngo gahunda ya Ndi Umunyarwanda imanuka ikomeze. Murabona ibijyanye n'ubumwe n'ubudarama bw'Abanyarwanda ntabwo ari inzira irangira uyu munsi gusa, ni ikintu gikomeza. Ibyo biranakorwa no ku bantu tugifite bari mu mashyamba ya Kongo, bagira gutya bakaba batuma ingengabitekerezo yongera kuzamuka, abo nabo tuba batuma ku miryango yabo irazwi. Ni inzira ikomeza, ni ukwigisha kubera ko ibyo tumaze kugeraho muri urugendo rw'ubumwe n'ubudahemwa ni ikimenyetso cy'uko n'ibindi bishoboka. Navuga ngo iki ni ikibazo kidakwiye kujenjekerwa, nabwo ni ikibazo gikomeye kuko hari ibibazo byinshi bigishamikiraho. Akenshi urubyiruko rwibonye mu moko, yaba no ku ishuri, yaba n'ahandi bahurira, yaba mu makarabu atandukanye, biteza ibibazo bitandukanye, bigatera amakimbirane hagati yabo, kutumvikana, ndetse bikaba byatuma n'ibyo bari gukora bitagenda neza. Navuga ngo rero ni ikibazo cyo kwitabwaho cyane, kandi nk'urubyiruko ababashije kumenya nitwe ntandaro yo kumenyesha abandi. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane, akaba n'imboni y'Akarere ka Burera muri Guverinoma, General Retired James Kabarebe, yagaragaje ko hari intambwe ishimishije imaze guterwa mu kubanisha Abanyarwanda. Bityo asaba abayobozi kureka kugereka ibibazo ku baturage, ahubwo abayobozi nabo ngo bajye bisuzuma. Abaturage rero aho bava bakagera, abaturage nta kibazo bagira. Abaturage ni abantu beza cyane. Twebwe abayobozi ni twebwe tubaterwa. Nitwe tubaterwa byasubiyemo kenshi cyane hariya mu ngamba zafashwe. Izi ngamba bagiye bafata mu myanzuro bavuga ngo twebwe tube bandebereho. Ibi ni ibiro byo gutekererezamo, ariko ibiro byacu nyabyo ni hariya hepfo, ni ku muturage. Ni ku muturage, kumenya ngo umuturage yaramutse ate, yaraye ate, aratekereza ate, arakora iki, ejo he hazaza hameze hate. Umuturage ukamwerekera ukamuba hafi ntabwo ashobora kugutenguha, kuko nawe aba abifitemo inyungu. Abayobozi bitabiriye ihuriro ry'ubumwe n'ubudaheranwa muri Burera biyemeje kuzana impinduka nk'uko bisobanurwa na Guverineri w'Intara y'Amajyaruguru Mugabo wa Gahunde Maurice. Abagabo mu Rwanda bagira umutima, abagore mu Rwanda bagira umutima, inka mu Rwanda zigira umutima, u Rwanda rwose rugira umutima. Nanjye rero bantu twari kumwe muri ihuriro, ndabasaba ko twese twagira twaharanira kugira umutima, umutima mu byo dukora byose, mu mibanire n'abandi, bitume ikirango cyane cyane by'umwihariko abayobozi. Mu myanzuro 8 yafashwe igamije kwimakaza ubumwe n'ubudaheranwa bw'abatuye Burera, irimo kurangwa n'imikorere inoze itanga serivisi nziza mu rwego rwo kwirinda icyabo intandaro yo kuvangura abantu, urubyiruko rwakanguriwe kujya rushishoza ku makuru atandukanye rubona, kandi banzuye ko iri huriro ry'ubumwe n'ubudaheranwa ryajyaga riterana rimwe mu mwaka, ryakora n'inshuro ebyiri, kandi rigashimangirwa kugera ku rwego rw'umudugudu. Uwimana Emmanuel mu Karere ka Burera. Arakoze cyane Uwimana Emmanuel. Abaturage batuye ahitwa Karambo ni mu murenge wa Kiyombe mu Karere ka Nyagatare, bo baravuga ko babangamiwe no kuba batakibona zimwe muri serivisi z'ubuvuzi zatangirwaga ku ivuriro ry'ibanze rya Karambo. Iri vuriro ry'ibanze rya Karambo ni rimwe mu mavuriro 4 yo muri aka karere yahawe ubushobozi bwo gutanga serivisi nk'izitangirwa ku kigo nderabuzima. Mugenzi wacu Geoffrey Munyaneza aratubwira ibijyanye n'iki kibazo. Murakoze cyane studio, turi mu Karere ka Nyagatare mu murenge wa Kiyombe mu kagari ka Karambo. Turi kumwe n'abaturage batuye akagari ka Karambo, turi kumwe by'umwihariko ariko cyane cyane n'abivuriza ku ivuriro ry'ibanze rya Karambo. Ni ivuriro ry'ibanze ryongera ubushobozi mu gutanga serivisi nk'izitangirwa ku bigo nderabuzima, ariko zimwe muri izo serivisi zaratangwaga, ariko uyu munsi zimwe muri zo ntago zicyatangirwa. Zicyatangirwa rero bibangamiye abaturage bahangaha Karambo kuba
bagikora ingendo nene bajya kuzishakira handi. Reka twakire Jean Paul tubwire serivisi zidatangirwa ahangaha karambo nize ku kigo nderabuzima cyabo. Murakoze cyane nsenga Imana Jean Paul mu mudugudu wa Bureka. Twageraga ikibazo cyo kwikuza amenyo batuzanira umuganga, ariko nyuma yaho ngaho baje kongera kugira ute ku mutwara. Mwatuvuganira uburyo muganga w'amenyo bongera kumugarura n'uw'amaso n'uwo gusaramura, kugira ngo tutongera kugira kujarajara ngo tugiye za rushaki, kuko udafite ibihumbi umunani ntiwaje hehe gatunda. Kandi muturage hari umuturage abadafite bya bihumbi umunani ugasanga arwariye mu rugararembye. Ukoze cyane Jean Paul. Katwakirane na Josiane. Josiane nawe ni umwe mu batuye ahangaha Karambo. Karambo Centre ni centre yegeranye n'ivuriro ry'ibanze rya Karambo. Uraho neza? Aho neza, amakuru. Amakuru ni meza. Ahangaha mumeze mute Karambo? Serivisi z'ubuvuzi zihagaze zite? Naho serivisi zaratangaga zo gukurura amenyo, ariko ubu ngubu ntabwo bigikunda. Abantu bazaga kwivuza amaso bagakurwa n'amenyo, ariko ntabwo zigitangwa. Abaganga ntabwo bagihari barabatwaye. Abantu baza kwivuza bazi ko serivisi zigitangwa, bagasanga batari bwivurize hano, bikabasaba kujya mu Bugande. Hari abantu baba bafite amafaranga bagatega bakajya kwivuza aho hantu ho gutega kugera n'ibihumbi umunani. Nicyo kibazo dufite, rero turagira ngo mudufashe, wenda izo nzitizi ziriho zivanweho abantu babikomeze kuvurirwa hafi. Akoze cyane. Arakoze cyane rero Josiane na Jean Paul ndetse n'abandi baturage muri rusange bari ahangaha. Ubwo wenda studio cyo twakongeraho nuko iri vuriro rya Karambo ryahangaha Kiyombe n'ivuriro rya Gihengeri n'ivuriro rya Ndego ndetse na Nyamirama muri Karangazi namwe mu mavuriro yo mu karere ka Nyagatare, amavuriro y'ibanze ariko yongera ubushobozi mu gutanga serivisi nk'izitangirwa ku bigo nderabuzima. Ariko ahangaha Karambo murumva ko harimo serivisi zimwe na zimwe zitacyatangirwa, bikaba bibangamiye abaturage. Turaza guhamagara ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare cyangwa se tunabavugishe twumve icyo bagiye gukora kugira ngo abaturage bahangaha barusheho kugira ubuzima bwiza no kwivuriza hafi. Murakoze cyane. Arakoze cyane Geoffrey Munyaneza. Hari abahinzi b'imyumbati bo mu karere ka Ruhango bataka igihombo baterwa no kuba bahabwa igiciro cyo hasi ugereranyije n'ibyo baba barashoye kugira ngo babone imyumbati. Aba bahinzi bavuga ko ubu igiciro bagurirwagaho n'uruganda rwa Kinazi cyagabanutse kikava ku mafaranga 300 y'u Rwanda, ubu kikaba kigeze ku mafaranga 140 ku kiro. Mugenzi wacu Kwizera John Patrick yaduteguriye inkuru irambuye. Mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ntongwe, aha turi ni mu murima w'umuturage Kagaba Simewo, umuturage uhinga igihingwa cy'imyumbati ku buso bunini, kuko ari hegitari hafi 5 ahingaho imyumbati. Uyu muhinzi avuga ko igihingwa cy'imyumbati gifatiye runini ubukungu bw'abaturage ahangaha Ntongwe n'igice cy'amayaga muri rusange. Ukabona mu ishuri urimo urarihirira umwana ararangije nta kibazo, nta mbogamizi zijemo kubera imyumbati. Noneho kuri mituweli yo ibyo ngibyo ni nk'ako kanya urumva ntiwabona byose ngo ure na mituweli. Tumusanze mu murima we n'abakozi bagera kuri 20 barimo kumufasha gusarura imyumbati yeze, abandi basubira inyuma batera ahamaze gusarurwa. Hari n'abarimo gutonora imaze gusarurwa. Ubusanzwe ku mwaka yashoboraga kubona amafaranga arenga 3 million, ariko ubu yiteze kubona asaga 1 million kubera igiciro gito agurirwaho umusaruro. Ubu iki kibazo agihuriyeho n'abagenzi be. Urebye muri iyi minsi ntabwo igiciro gihagaze neza ku isoko. Ubu imyumbati iri kuri amafaranga 200 to 250, kandi nabwo rya soko ritaboneka neza. Ubwo rero iyo nayo ni imbogamizi iri kuboneka ku muhinzi w'imyumbati. Mbona bitubabaza kuko nimba umuntu aba yashoye amafaranga angana kuriya, none wajya kugurisha ugasanga umuhisaro wakuyemo urimo uragurwa amafaranga make, usanga umuntu ahomba. Abaturage bahinga imyumbati bafite amasoko abiri. Hari isoko risanzwe bajyanaho imyumbati yabo y'imivunde bagahabwa amafaranga ari hagati ya 200 to 250 ku kiro. Gusa harimo ikinyuranyo ku giciro umuhinzi ahabwa ugereranije n'uko ibiciro biba bihagaze ku isoko. Nko mu mujyi wa Kigali ku isoko rya Kimironko, ikiro cy'ifu y'imyumbati kiragura amafaranga ari hagati ya 800 to 1,000. Isoko rya kabiri ni uruganda rwa Kinazi rutunganya imyumbati. Ubu rugura umusaruro w'abahinzi b'imyumbati ku mafaranga 140 ku kiro. Niyongera Jacques ufite hegitari zisaga 15 z'imyumbati mu murenge wa Ntongwe ni umwe mu bakorana n'uru ruganda. Igihingwa cy'imyumbati cyari cyaratubera ubukungu, cyari cyaratubera ingengabukungu,
ariko noneho muri iyi minsi igihingwa cy'imyumbati kirasa nkaho cyataye agaciro. Uruganda rwajyaga ruduhera amafaranga 300 rugeze aho rurakatura ruduhera 200 tukabona ntacyo bitwaye, ariko aho rukaturiye rugakabya rukagira 140 turabara igishoro tugasanga igishoro dutanga kitahura nayo mafaranga. Dusanga imyumbati iramutse igize igishoro cy'ayo mafaranga 140 nta kintu twajya tubonamo. Ibiganiro ntabyo bakunze kugira kuko ndababwiza ukuri tujya kumva tukumva bashyizeho igiciro. Iyo bashyizeho igiciro rero nta bahinzi bari kumwe kiba ari ikibazo, ntabwo batwegera ngo dukore inama tuvuga nuko igishoro kigomba kumera niko inyungu izaboneka, ahubwo tujya kumva tukumva ngo igiciro bakimanuye. Umuyobozi ushinzwe gutunganya umusaruro muri uruganda Bruno Fadil asobanura ko uruganda rufite ubushobozi bwo gutunganya toni 120 zifu y'imyumbati ku munsi, ariko ubu rukora toni 40 gusa. Ku mpamvu zituma rukora ku gipimo cyo hasi rukaba rwaranagabanije n'igiciro baguriraho abaturage, uyu muyobozi yagaragaje ko hari imashini zidakora neza nk'aho hari yakabaye ikora toni 2 ku isaha ariko ikora toni 1 gusa. Uruganda kandi ngo rutunganya ifu ijyanye n'isoko rufite, ibi bigatuma rudashobora kugura umusaruro wose w'imyumbati y'abaturage. Muri Kanama 2022 ubwo Perezida wa Repubulika Paul Kagame yasuraga akarere ka Ruhango yagaragaje ko ikibazo cy'imikorere y'uru ruganda kigomba gushakirwa igisubizo mu buryo bwihuse. Uganda rukora ifu y'imyumbati rukora 50% ndetse mu bihe byashize byari hasi yaho ngaho. Ikibazo cyanjye ni ukubaza ngo kuki atari 60% atari 70% atari 80%. Icyo kigomba gushakirwa igisubizo. Mu minsi mike yakurikiyeho Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda yatangaje ko hakozwe raporo ku kibazo cy'imashini zari zikenewe muri uru ruganda, ko ikibazo kigiye kubonerwa igisubizo vuba, aho yanatangaje ko hari miliyari na miliyoni 400 z'amafaranga y'u Rwanda zagombaga gukoreshwa. Gusa uko bigaragara nuko ikibazo kigihari kitakemutse. Hagati aho umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valens asaba abahinzi gukomeza kongera umusaruro badaciwe intege n'ibiciro biriho ubu. Kuba ibiciro ari bigufiya cyangwa se bishobora kugabanuka ntibigace intege abahinzi, kuko ibiribwa nibyo bya mbere kuba bihari. Hanyuma wenda tukajya tureba icyo umuntu yashoye n'icyo yunguka, ariko abahinzi b'imyumbati bagurisha ahantu habiri. Hari ku isoko ryo hanze, umuntu yitunganyirije imyumbati mu rugo rwe akayijyana hanze. Hanze ni ukuvuga abandi bantu batari uruganda, ariko hari n'isoko ry'uruganda. Ibiciro rero bigenda bihindagurika bitewe n'umusaruro ukungana, aha rero icyakorwa bavugaga cyamenye kuganira na Minisiteri y'Ubucuruzi kugira ngo turebe ko igihingwa cy'imyumbati nacyo cyajya muri bya bihingwa bishyirirwaho na leta ibiciro, bidapfa guhindagurika. Mu karere ka Ruhango buri mwaka hahingwa hegitari 18,000 z'imyumbati. Imibare igaragaza ko umusaruro w'imyumbati ugenda wiyongera, kuko ubu hegitari yeraho toni 26 zivuye kuri 18 zariho mu myaka 5 ishize. Kwizera John Patrick, Televiziyo Rwanda, mu karere ka Ruhango. Ikaze mu makuru ya siporo twakiriye mugenzi wacu umugaragu ku Iteka David. David wiriwe neza? Wiriwe neza Shadia. Mbere yuko nkubaza ibya Ballon d'Or twibwirire, yeah. Reg na APR bahagaze bate muri zone ya gatanu? Kuri kuvuga Ballon d'Or useka. Nuko nzi ko ibyishimo byawe bishobora kuba bigeze ku mashyi muri aya masaha. Amakipe rero hagarariye u Rwanda nk'uko wari Majerika ariyo mperaho, ni ikipe ya Reg Women Basketball Club ndetse n'ikipe ya APR Women Basketball Club. Amakipe agarariye u Rwanda mu mikino y'akarere ka gatanu ni Africa Women Basketball League, ni igikombe cya Afurika gihuza amakipe yitwaye neza iwayo, ariko bahabanza guhera muri zone. U Rwanda rero ndetse n'ibihugu duturanye byo muri aka karere bikaba barizwa muri zone A.
ya gatanu ikipe ya APR ndetse n'ikipe ya REC zose imikino maze gukina zamaze kwitwara neza by'umwihariko rero kuri gahunda yari uno munsi nuko ikipe ya REG iri gukina n'ikipe ya Gradieta n'umukino usoza itsinda bahereyemo ikipe ya REG kugeza ubu ngubu rero babura iminota 4 n'amasegonda 52 REG ikaba ifite amanota 76 kuri 26 nyuma y'uno mukino rero ikipe ya APR Women Basketball Club ku munsi wejo yitwaye neza ikaba rero iza gukina n'ikipe ikaba iza rero gukina umukino wayo uka usoza ino mikino akaba ari ikibaza gukina n'ikipe rero ya Hawassa City Sport Club akaba ari umukino yose isoza amatsinda kugeza ubu ngubu rero ikipe ya REG mu itsinda ryayo rya mbere ikaba ari iya mbere iriyoboye hanyuma ikipe ya APR mu itsinda rya kabiri ikaba iri ku mwanya wa kabiri n'amakipe rero agiye gusoza ino mikino ndetse yewe ubwo biza kurangira amakipe ukurikije uko yitwaye anabona itike yo kuzakina imikino ya kimwe cyakane hanyuma mu mukino n'ubundi bino cyo basketball hari ikipe yitwa Orion Basketball Club byinyuze rero muri gahunda yo ndetse no muri projet zo gukomeza kugenda biyegereza abaturage ndetse yewe banegera banakora ibikorwa bigiye bitandukanye Orion Basketball Club uyu n'umwaka wa kabiri turimo rero batangiye ikintu cyitwa one shot one three campaign n'uvuga ngo ni imikino igiye itandukanye bafata amanota yagiye atsindwa mu kino cyo basketball hanyuma ayo manota bakora igitaranyo cyayo bikaba bihwanye rero ayo manota yose muri rusange bakagera naho batera ibitero bihwanye nayo manota aba yaratsinzwe muri championnat y'umukino wa basketball abo bari kubikora ku mwaka wabo wa kabiri hanyuma rero iki gikorwa cyarakomezaga ndetse yewe bakaba bafatanyije n'umujyi wa Kigali aho umujyi wa Kigali watangiye campaign yitwa ngo igiti icyange rero bakaba barateye ibiti mu karere ka Gasabo ndetse badafatanyije n'ikipe ya APR Football Club mu mupira w'amaguru rero aho hitabiriye abakinnyi abayobozi ndetse n'abafana bagiye batandukanye ino campaign yatangiye mu kwezi kwa cyenda rero kugeza ubu ngubu hagamijwe ko bazatera ibiti bigera kuri miliyoni imwe mu Rwanda hose aho kugeza ubu bamaze gutera ibiti bigera kuri 69 mu gihe umwaka utahaho bifuza ko nibura uzarangira bamaze gutera ibiti bigera kuri 200 muri iki gikorwa rero cyarimo ubuyobozi bugiye butandukanye by'umwihariko kuri Irita Dikano ni chairman w'ikipe ya APR Football Club yashimye ubufatanye ndetse yewe anavuga ko APR inubundi mu bikorwa bigiye bitandukanye harimo kwifatanya n'abaturage kugira ngo bateze imbere igihugu ndetse Mutabazi James wanatangiye no mushinga kwa n'umuzi wa Orlando Basketball Club navuga ko yishimiye aho ubufatanye bugera umaze kugera ndetse yewe nuko nafatanye ibikorwa bamaze kujoininga ari benshi nda ni gahunda yo gutera ibiti twakoranye na karere ka Gasabo ku butumire kwa karere ka Gasabo tumenye ko iyo gahunda ihari twakoranye nabo baduhanze twatera ibiti badusaba yuko twazaza kwifatanya nabo nibyo twakoze umunsi wa none gahunda yo gutera ibiti zimwe muri objectives za APR harimo ibintu byo gukora ibikorwa byose bijyanye na gahunda za leta tukitabira nk'abandi baturage muri rusange tugatanga ku televiziyo yacu kubera ko dufite famiye nini cyane irimo abafana benshi irimo abakenyi niyo mpamvu wabonye ko haje abakenyi hajemo abafana hajemo n'ubuyobozi bwa ekipe ibikorwa bya leta rero byose ibikorwa bijyanye no kubaka igihugu cyacu tuba tugomba kubigiramo uruhare Kampeni ya One Shot One Tree irakomeje kandi turashima cyane leta ko yabishyize imbaraga nyinshi zo kugira ngo haze abafatanya bikorwa benshi ndetse no mu gutangira intego twari dufite ni ubukangurambaga kugira ngo abaturage bose bongere bibuke gutera igiti shimire n'umujyi wa Kigali watangije kampeni igiti cyanjye nibyo twifuzaga n'ubundi byo kugira ngo umuturage wese abafatanyabikorwa batandukanye private sector civil society government institutions natwe amakipe Orion is still committed turacyashishikarizwe no gukomeza gutera ibiti byinshi bishoboka hanyuma mu mukino w'intoki wa handball hatanyiraga shampiyona ariko navuga ko atari icyo gikorwa cyari gitawe kubera ko n'ubufatanye buri hagati ya federasiyo y'umukino wa handball hano mu Rwanda akaba ari Ferwa Hand ndetse n'Ubuyapani binyuze muri ambasade yo hano mu Rwanda aho rero ku bufatanye bw'imyaka ine buri basinyanye cyangwa se bakoranye federasiyo y'umukino wa handball ndetse na ambasade y'Ubuyapani bakaba rero mu gikorwa kibanze bahereyeho ari uko ino ambasade yahaye Ferwa Hand imipira igera kuri 30 by'umwihariko izakoreshwa n'ikipe y'igihugu y'umukino
handball y'abatarenze imyaka 20 iri mu myitozo kwitegura irushanwa ry'igikombe cy'Afrika amatarenze imyaka 20 akaba rero ari ubufatanye muzamara imyaka 4 ndetse yewe harimo ko none mu Buyapani bazajya bajya baza kwitoreza no mu Rwanda ndetse no mu Rwanda amakipe atandukanye akaba yajya kwitoreza mu gihugu cy'ubu Buyapani ndetse yewe no kugenda bazamura impano z'abakiri batoya yitwa Twahirwa Alfred n'umuyobozi w'ishyiramo ry'umukino handball mu Rwanda Ferwand akaba yarashimye ubufatanye ndetse anavuga ko umukino handball ugiye kuzamuka binyuze no mu rufatanye bw'ambasade y'Ubuyapani hano mu Rwanda. Ni igikorwa cyo navuga gitangira ubufatanye turi gutangirana n'igihugu cy'Ubuyapani cyane cyane federasiyo ya handball yo mu Buyapani. Twatangiye kuvugana hashize iminsi ariko hagira ibyo dutangiriraho. Ni igikorwa rero navuga cyiza kigaragaza nyine ubufatanye dushaka gukorana. Tunashimira cyane cyane abadufashe kugira ngo ubufatanye butangire. Rurangayire Gi yaduhuje na n'umuryango waho cyangwa se amakipe yawo twagombaga kuvugana ariko tubiheraho duhita dutangirana kuvugana na federasiyo. Nibaza ko rero iki ni igikorwa ni imipira baduhaye ariko ni igikorwa kibanziriza ibindi bikorwa byinshi turi guteganya ku bijyanye n'ubufatanye cyane cyane mu bijyanye no kuzamura impano z'abana bakiri bato, gutegura amakada entrenoma haba hano bakaza natwe tukajya mu Buyapani. Harimo rero n'inkunga zijyanye n'ibikoresho, imipira n'ibindi bikoresho. Hakabaho ko tunateganya ko nibigenda neza tuzagera no kugeraho tugera kubaka ibikorwa remezo. Mwakoze cyane kubana natwe mu makuru ya televiziyo y'u Rwanda yo kureba amanywa. Turabashimiye hamwe na ekipe ngari yamfashije kuyabagezaho. Tubifurije gukomeza kunogerwa na gahunda zose za televiziyo y'u Rwanda. Njye na Ritonde Providence Shadia, mugire ibihe byiza.